iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Abakozi ba radiyo nyine basuhuje, turi kuwa mbere ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa karindwi muri 2021. Nk'uko bisanzwe rero buri wa mbere tugiye gusesengura amakuru yaranze iki cyumweru turangije cyo kuva ku itariki ya 12 kugera ejo ku cyumweru ku itariki ya 18. Muri kumwe na Musabyimana Gaspard hano mu studio za radiyo inkingi Bruxelles mu Bubiligi. Tudatinze rero reka dutangire inkuru yavuzwe muri iki cyumweru kandi isa niyababaje abantu benshi, nuko leta y'u Rwanda yongeye kubura ya politika yabo yo gusa naho ishaka kugenda ihonyora urubyiruko rumwe rw'abanyarwanda. Ibyo rero tubibona muri iki kinyamakuru cyitwa Hanga. Ikinyamakuru cyitwa Hanga cyanditse inyandiko kigira kiti Muhanga, abanyeshuri bane bivugwa ko bifurije Perezida Kagame gupfa baburanye kwifunga n'ifunguro. Ibi bintu rero iyi nkuru narayisomye intera kwibaza, kuko aba banyeshuri ngo biga mu rwunge rw'amashuri bw'i Kabgayi. Ibyaha barega rero iyo bisomye usanga ari bya bindi bahimbira abantu bose, kuko baravuga ngo abanyeshuri bakurikiranyweho ibyaha 5: gukurura amacakubiri, gushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi cyangwa kujyamo ingengabitekerezo ya jenoside, guteza imvururu cyangwa imidugararo muri Rwanda no kwangiza cyangwa konona ikintu cyundi. Ibyo rero ngo babikurikiranweho, ngo bikavugwa ko bafashe ifoto y'umukuru w'igihugu Paul Kagame mu gitabo bigiragamo bakayandikaho amagambo asanzwe yandikwa ku misaraba yitwa RIP mu gihe cyo gushyingurwa. Binavugwa kandi ko haba hari igitabo cyanditswemo amagambo y'urukozasoni ku ifoto y'umufasha w'igihugu. Namwe munyumvire, ni ukuvuga ko bavuze ko mbese RIP ni nko kuvuga ko umuntu yapfuye. Iyo nkuru rero iri no muri iki kinyamakuru Intyoza kivuga ko abo banyeshuri ngo mu rubanza rwaburanishwe mu muhezo ku busabe bw'ubunganira bamwe muri aba baregwa ibi byaha, ubushinjacyaha bwabasabiye bamwe gufungwa by'agateganyo kubera ko hari ibindi bimenyetso bigikusanywa. Ibintu rero nagahomamunwa murumva ngo kandi ikindi rero gituma umuntu asa naho avuga ko ibi bintu bitumvikana naho bavuga ngo muri iki kinyamakuru Intyoza baravuga ngo mu yandi makuru umunyamakuru yabashije kumenya ngo navuga ko umwe muri aba bakurikiranywe n'ubutabera harimo ufite umubyeyi wakoze jenoside ndetse na se wabo akaba nawe afungiwe icyaha cya jenoside yahamijwe n'inkiko gacaca. Ngo gusa haravuga ko bidakwiye guhuzwa n'ibyaha bikurikiranyweho uyu uri no mu bahawe gufungwa iminsi 30 by'agateganyo. Ndetse iki kinyamakuru kirakomeza ngo aba bakurikiranywe n'ubutabera ngo hari abari bariyise abapawa, ndetse ngo no muri icyo gitabo cyakorewe ibyaha bakaba barabyanditse. Icyo umuntu yafata muri iyi nkuru ni iki? Muri iyi nkuru umuntu yafatamo ko ibi bintu biteye amakenga kubera ko iyo batangiye kubihuza ngo nuko ise yafungiwe jenoside, ise wabo nawe agafungirwa jenoside, bakabihuza na biriya bya pawa bitari pawa. Hari umunyamakuru w'umufaransa uherutse kongera kuyibyutsa, urabona ari ibintu bisa naho bifitanye isano. Hari umunyamakuru wa hariya uherutse kuyibyutsa, ariko ngira ngo habe yari yavuze batanze ikirego ubu ngubu ngira ngo ari mu y'abagabo yatangiye kwisobanura, kuko ni ibintu barimo barazura kaboze bashaka kubyegeka ku bana. Ariko ibyo bintu byo kubyegeka ku bana ni politike ndende cyane kandi koko uretse bira byo kuvuga ngo base ngo bakoze jenoside, murumva nyine ko barimo bashodekana na bya bintu bavuga ko abana b'abahutu bonkaje ingengabitekerezo mu mashereka, ko abana b'abahutu base ngo bababwira amagambo yo kwangana. Mbese urabona bashaka buryo umuntu afasha urubyiruko akarwica ubwenge, akabwica ubwonko, arangije abantu. Buriya FPR yabonye ahantu habi cyane mbere, uretse ibintu byo kubabwira ngo bazasaba imbabazi, urumva noneho barimo barabafunga umusubizo. Ni ihonyabwenge rero burya ni ikintu kibi cyane.
ushaka kugira ngo abantu basenzegere neza buriya nicyo bateguye. ni umugambi muremure cyane. Impamvu bakora umugambi muremure cyane ntabwo nibeshya, kuko nasubiye inyuma nsanga impunzi zigihunguka muri 1996 zivuye mu nkambi muri Congo. Imvaho icyo gihe yo ku itariki ya 15 mu kwezi kwa karindwi 1996 ni imvaho 1138 yo kuva ku itariki ya 15 kugera kuri 21. iyo nkuru kandi icyo gihe yanditswe n'iki kinyamakuru cyitwa Le Tribun du Peuple nimero 74 nayo yo muri y'ukwa karindwi 1996 ndetse na kinyamateka ivugaho. Iyo nkuru yavuga ngo ko abana bo mu ishuri ry'urwunge rw'Rwamagana, ngo ishuri ry'ubucuruzi rihari, ngo abo bana ngo bari barozwe ngo kubera ibigori ngo bari bariye ngo babiriye ku muhanda, ariko ngo mbese n'abandi banyeshuri icyo gihe n'abanyeshuri barayacetswe, bamwe ngo bajyana kwa muganga. Ariko icyo gihe umunyamakuru wa Radio Rwanda wari wabivuze, kinyamateka yaramubeshyuje, kinyamateka yo mu kwa karindwi nyine 1996 yaramubeshyuje iravuga iti ibyo bintu ntabwo, yabyise ngo ni hystérie collective, bimwe mbese abana bigana abandi ugasanga bagize n'uzumwe akavuga ati ndarwaye banduza, ndatibanduze. Ariko ikibabaje nuko ubutegetsi bwashatse kubishyiramo ibintu by'amakagatiza, hari abanyeshuri icyo gihe bahaguye barabafunga. Icya kabiri rero muri iyi porogaramu ndende cyane tuyibona nanone mu 2004. Mu 2004 icyo gihe hari minisitiri w'uburezi bw'igihugu witwaga Romain Murenzi. Icyo gihe byaragize bafunze abanyeshuri 450 babajyana muri prison, ngo kubera ko ngo babasanze ngo ari abantu bari bafite umugambi ngo kuzahuruzi ngo abana ngo bagenzi babo babatutse. Abanyeshuri 450 ngo barangizaga amashuri. Ni ukuvuga rero ko muri iyo porogaramu yawe imwe hari abayita ngo ni punguza, ariko gupunguza mu bwenge nyine ni ikintu gikomeye cyane. Urabona aho bahera. Iyi punguza rero ngo yatumye bafunga abanyeshuri 450 barangizaga amashuri, no kuvuga ko batashoboye gukurikira amashuri yo muri universite, babajyana muri prison. Mu binyamakuru iyo bisomwe byavuze kuri iyi nkuru, kuko icyo gihe byaravuzwe cyane, ari ijwi ry'Amerika ndetse n'imiryango y'ibihugu bimwe irandika ivuga ko ibyo bintu n'agahomamunwa. Icyo gihe rero ni ukuvuga ko bafunze mu 450 ndetse n'abaprofeseri bamwe bafunga icyo gihe. Icyatangaje icyo gihe nuko Radio Rwanda iri tangazo ry'abanyeshuri ngo bagombaga kujya gufungwa bavuga ko basanganye uburozi, Radio Rwanda yabivuze inshuro zirenze nk'10, amazina yasubiramo. Icyo gihe abantu bibazaga bakavuga bati Radio Rwanda irahamya bari abana uburozi, kandi ntibigeze baburana ngo babibemeze. Byari ibintu nyine urumva baze bakagukubitaho, babigukubitaho batijya muri gereza. Ntabwo nzi icyo babaye, ariko bagomba kuba ntabwo babikira. Iyo babipanze kuriya bakabikwegekaho kugira ngo uzabitoke n'ibintu bikomeye cyane. Ntabwo ari byo gusa, kuko mu 2007 nanone iriya porogaramu barayikomeje. Icyo gihe bashyizeho abadepite, itsinda ry'abadepite ngo ryasuye amashuri 32. None muri ayo mashuri 32 ngo basanga 26 ngo arimo ingengabitekerezo ya jenoside. Icyo gihe iyo nkuru yanditswe mu mvaho 1744 yo kuva yo mu cyumweru cya 13 kugeza kuri 16 mu kwezi kwa 12 mu 2007. Iyo mvaho rero yatangaje ilisiti y'amashuri 11 ngo yo ayo mashuri yari afite ingengabitekerezo ya jenoside igeze nguri hagati ya 80 na 97%. Icyo gihe rero iyo raporo y'abo badepite, abanyeshuri barabafunze, abandi barabirukana. Mbese urumva byabaye agahomamunwa muri ariya mashuri nyine, baragiye bakagenda bajonjora. Ariko bavuga umuntu ufite ingengabitekerezo ya jenoside bwo kwiteka umwana w'umutu bafata, nta gutinya kubivuga, nta vangura ririmo cyangwa iki, kuko ivangura niwe barifite. Kuvuga ngo umwana afite ingengabitekerezo ya jenoside ni ukuvuga ko baravuga bati barimo baranga bene wabo batutsi. Ibi ngibi rero barabikomeje, muzi ko iteka iyo bagiye kwibuka mu kwezi kwa karindwi, bamwe mu kwezi kwa 4 itariki ya 7, iteka babo n'ubundi baragiye bashaka abanyeshuri, ukumva ngo muri iri shuri ngo basanze ngo banditse muri toilette ngo tuzica abatutsi, bakabagakora nketi, bakaba abanyeshuri barabadashye. Ahandi bakavuga ngo twasanze ngo afite agapapuro kanditseho ingengabitekerezo, bakaba barabadashye. Mbese
buri gihe cyo kwibuka ni igihe cyo kugira ngo bapunguze nyine iriya punguza nimbi cyane. Hari abantu bayivuga ngaseka ariko iriya politiki irahari kandi biranagaragara. Byagiye rero ibi ngibi nibyo ibinyamakuru byatangaje, ariko ibinyamakuru bitatangaje nibyo byinshi cyane. Ni ukuvuga rero ko byongeye kukubura muri iyi nkuru twasomye muri kiriya kinyamakuru Intyoza no muri Hanga. Birabibyo rero niba amaraso aba bana mubasabire mwuka Imana. Indi nkuru rero iramutse ivugwa muri iki gitondo nuko sosiyete y'abanyayisiraheli yitwa NSO Group yakoze ya porogaramu yitwa Pegasus yatuma bumva abantu. Turayisoma hano mu kinyamakuru cya David Himbara bivuga ko Kagame iyi politiki yari ikoresheje muribuka ko muri 2019 icyo gihe bavuze ko nawe yari yariguze ngigura amafaranga menshi cyane, kandi koko iyo ubonye Kagame ukuntu afata abantu ntabari abantu yagiye afata muri Kongo nta kindi yakoresheje ni iriya porogaramu, kuko iyo umuntu agufite kuri porogaramu akamenya aho wanyuze aragufata nta kabuza. Na biriya byo gufata Rusesabagina n'iki byose nabyo umuntu yavuga ko iyi porogaramu bayikoresheje. Murabona iki ngiki ni ishusho berekanye nyine y'abantu bakoresha iriya porogaramu ya Pegasus, Mexico, Maroc, muri Hongrie, muri Kazakhstan, muri Bahrain no mu Buhinde, ariko harimo n'u Rwanda. U Rwanda rero nicyo gihugu cya Afurika cyonyine gifite iriya porogaramu yitwa Pegasus yo kugira ngo yumve nkuko hano Himbara bivuga, kugira ngo yumvirize abatavuga rumwe n'u Rwanda muri politiki. Ahangaha rero iyi Pegasus irahenda cyane, ngo imbere bayikoze bashaka kugira ngo bakurikirane biriya bintu by'impuza bya terorisme, ariko bageze aho nyine barayigura bayikoresha mu bindi. Iyi nkuru muri iki gitondo cyo kuwa mbere rwose yanditswe n'ibinyamakuru byinshi bya hano i Burayi ndetse n'ikinyamakuru cy'Abongereza The Guardian, byose byabyanditse ku buryo niyo nkuru irimo ivugwa cyane cyane ko noneho ubu bavuga ko uriya munyamakuru wa Mediapart bamushyize kuri porogaramu bakamwumviriza n'abandi benshi cyane abanyamakuru ndetse n'abaperezida. Ni ukuvuga rero ko amafaranga y'u Rwanda hajya ni cyane, kuko iyi porogaramu igura za miliyoni nyinshi cyane, kandi kuko birumvikana. Muri iki kinyamakuru The Rwanda ni cyo ku itariki ya 16 y'uku kwezi turasomamo ko Mozambique Perezida Nyusi aranengwa kwemerera rwihishwa ingabo z'u Rwanda kujya muri Cabo Delgado. Ibi rero ni byanditswe ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa karindwi. Uriya mu Perezida Nyusi murabona hano n'imodoka nyine agenda. Uriya Perezida Nyusi bakomeje kuvuga nyine ko ashodekanye na Kagame, ariko muri za nyungu z'amahanga nyine bagomba kuba barumvikanye, baramubwira. Ubwo rero yahise abyemera. Ubushize igihe inkuru nayitinze babwira ko muri bihugu bya SADC hari ibihugu 16 kandi byari byemeye ko bizohereza ingabo, ariko nyine Kagame aca ruhinga nyuma we na Nyusi bahita bohereza abasirikare. Impamvu batanguranwaga namwe mumbaze, hagomba kuba harimo ibindi bintu byinshi baduhishe. Iyo mvuga ko hari izindi nyungu, iki kinyamakuru cyitwa Club of Mozambique cyavuze ko n'abadepite bo muri Mozambique batabyishimiye kubona Perezida Nyusi yaremereye ingabo z'ikindi gihugu kuza, abadepite batabizi. Mu bihugu rero bashobora kuvuga, urumva ko iki kinyamakuru cya Mozambique nyine nacyo cyagezeho kirabivuga. n'iriya nkuru nyine The Rwanda yavugaga. Iki kinyamakuru cya Mozambique cyaravuze kiti Nyusi ibintu arimo ntabwo byumvikana, kubera ko atigeze abaza abadepite ngo bamwemerere kuzana ziriya ngabo. Nkuko tubisoma rero muri iki kinyamakuru cyitwa Andara Info, baravuga ko u Rwanda rwongeye itariki y'uyu munsi, ni inkuru y'uyu munsi kuwa mbere kuri 19, baravuga ko u Rwanda rwongeye nyine kubwira abantu ngo bagume mu rugo ibyumweru bibiri byose. Ngira ngo baravuze mu cyumweru gishize ko guma mu rugo, guma mu karere. Ibi ariko byateye impungenge, kuko ejo nasomye ikinyamakuru cy'Ubugande kivuga ngo
ngo baravuze ngo abantu bagwe mu rugo ngo ariko ba mukerarugendo ngo bashobora kuza ngo nta kibazo ngo ndetse bakakirwa neza, bakavuga bati se mukerarugendo we nta virusi ya covid ashobora kugira, ugasanga ari ibintu byo kwibaza. Kandi ikindi virusi ya covid 19 ikomeje gutera ikibazo mu Rwanda kubera ko yego irahari ariko bagashyiraho ingamba zo kuyirinda ariko zidahuje n'ubushobozi abaturage bafite, kuko baravuga ngo nimugume mu rugo ariko ntibavuge umuntu azaguma mu rugo atungwe n'iki, umuntu azaguma mu karere atungwe n'iki, kuko ni ingamba bafata zo muri ibi bihugu ariko badashyizeho ibintu bizerekeza. Hano narabibabwiye nk'umuntu utwara taxi hano bamuha amafaranga 1,600 ku kwezi yo kumushumbusha. Mu maresitora hari n'amaresitora bahakurira ku 50,000 ku kwezi, urumva kubera kugira ngo babashumbushe icyo gihombo baba bafite. Ukuvuga ko umuntu wese udakora kubera covid cyangwa akazi ke kakabangamirwa kubera covid leta iramwishyura. Mu bihugu bya Afurika rero cyane cyane u Rwanda ibi ngibyo ntabwo byabaye, ndetse hari n'abantu bapfuye rwose kubera ibi ngibyo, ngira ngo ibyo ngibyo ubushize narabivuze. Ibintu byekora covid ni ibintu Perezida Kagame yakomeje kubivuga, avuga ngo Afurika igomba kwihaza, igomba kugira ite. Muribuka ko inagitangira uriya mu Dr Niyigena Clate yari yaje aravuga ngo u Rwanda rugiye kwinjira muri biriya by'urukingo, ndetse ngo bakore igerageza ku Banyarwanda. Birahagarara, ariko bimaze guhagarara nta wamenye uko byagenze. Ariko ibintu bya covid, ibintu by'ingingo nuko u Rwanda rufitemo amafaranga. Muribuka ko bafashe amafaranga ya hariya muri RCCB, muri yasa nuko bwiteganyiriza bw'abakozi, bajya kuyashyira mu isosiyete ikora ingingo muri Amerika. Ibyo rero birazwi cyane rwose. U Rwanda rero kuba ubu ngubu barimo barashaka gushyira za izine z'ingingo muri Afurika, muri Senegal niho batangiye bafatanyije na Union Européenne, muri Maroc ngira ngo barimo bashaka kuyishyiraho bafatanyije n'Abashinwa, muri Egypte niho bashaka kuyishyiraho hari bafatanyije n'Abarusiya, no muri Senegal nabo batangiye kubibaka narimaze kubivuga. U Rwanda rero narwo ngira ngo rurimo ruraharahara kugira ngo rurebe ko rwafata akantu, kuko ibintu bya covid uretse n'ibintu by'indwara, ibintu bya covid birimo amafaranga menshi cyane, menshi ariko atagira ingano. Ayo mafaranga rero aba menshi bitewe n'abaturage uko bangana. Murabona Afurika umwaka ushize mu 2019 yari ifite abaturage 1,300,000. Baravuga ko mu 2020 izaba ifite hafi hagati ya 1,000,000 na 1,300,000 z'abaturage. Ni ukuvuga ko muri biriya ibyo bita big pharma ni amasosiyete akomeye akora imiti, niyo rero yigabanya impande zose z'isi kugira ngo atange n'imiti. Izo za big pharma ni 5, ubundi bavuga ko ari 5, ni za karundura rero zifite amafaranga menshi, akaba arizo zikwirakwiza inkingo n'ibindi byose. Muri ibyo ngibyo harimo Pfizer, niyo cyane inkingo yazanye n'aha i Burayi, harimo ziriya za AstraZeneca, mwumvise ko yagize n'ingorane, ndetse hano muri ibihugu byunze ubumwe by'Uburayi bagiye no kwirega kubera ko itashoboye kuzana ingingo zose bari bayibajije. Harimo ziriya za mbese izo za big pharma rero nizo zirashaka ziravuga ati Afurika harimo miliyari 3 z'abantu. ntabwo rero wabigereranya n'ibihugu by'Uburayi. Urumva muri Afurika ubwo baravuga bati mu mwaka utaha hazaba harimo miliyari 3 z'abantu. Mu Burayi bafite 835. Ni ukuvuga ko abaturage ba Afurika bakubye hafi inshuro 3 abaturage b'i Burayi. Ni ukuvuga rero ko Afurika ni isoko rikomeye cyane abantu barimo barwanira. Niyo mpamvu wumva bose bagigana muri ibyo ngibyo kugira ngo bashyire inkingo muri Afurika, ariko mwumvise ko Abarusiya n'Abashinwa nabo bataboroheye. Urumva rero niyo mpamvu naho ngaho muri Senegal ndetse na Afurika y'Epfo barimo barashaka kubaka vuba inzu za izine zo gukora izi nkingo, kuko abantu barahari ni bagomba kugira ngo batere inshinge miliyari 3 z'abantu. Murumva ko harimo imari ishyushye nziza. Muribuka ko ushize nakomeje ku nkuru mvuga nti
Kagame u Rwanda yararugurishije, ariko n'ubundi iyo nkuru turayisoma hano muri iki kinyamakuru Medium mu nkuru ya David Himbara. Urasanga n'ubundi koko iyo ubirebye neza usanga u Rwanda rwaragurishijwe, kuko nk'uko Himbara abivuga muri iyi nkuru ye, kuko yayanditse hashize iminsi ibiri, iyi nkuru yayanditse hashize iminsi ibiri, hanyuma aravuga ko u Rwanda rwagurishijwe. Urabona abazungu bose nibo bafashe ubukungu bw'u Rwanda. Aba bazungu rero ni bandi hano. Kagame aravuga ati, Bambe Himbara arandika ati, iyo urebye abazungu bafite imyanya mu gihugu biteye ubwoba. Aravuga ati, uwa nyuma bazanye n'uwitwa Scott Ford. Kagame ngo yamugize umukuru wa Agaciro Development Board, hanyuma amukurikiza uwitwa Alicia, agomba kuba uyu nguyu, amukurikiza uwitwa Alicia Siberg, hanyuma amukurikiza n'undi witwa Andrew Rozanov. Ni ukuvuga ko u Rwanda Agaciro Fund Development itegekwa n'abanyamahanga batatu, umwe w'umunyamerika n'abandi babiri nabo b'abanyamerika bamwungirije. Himbara aravuga ko abangaba babashyizeho ku itariki 14 ejo bundi z'ukwezi kwa karindwi muri 2021, niho rero babahaye gutegeka iriya Agaciro Development Fund. Hanyuma arongera akavuga ati, Kagame kandi imbere yaho yarafashe umunyamerika witwa Mark Holtzman amugira umuntu utegeka Banque de Kigali. Aravuga ati, za universite zo mu Rwanda, universite yo mu Rwanda nayo yayihaye uwitwa Patricia Campbell nawe w'umunyamerika. Arongera akavuga ati, Banque Rwandaise de Développement itegekwa n'uwitwa Bobby Pittman nawe n'umunyamerika. Hanyuma Rwanda Finance igategekwa n'umuntu w'umufaransa ufite ubwenegihugu bw'abafaransa n'ubwo muri Cote d'Ivoire witwa Tidjane Thiam. Hanyuma akavuga ati, Rwanda Social Security Board RCCB itegekwa n'uwitwa Christopher John Wallace wo mu Bwongereza. Hanyuma akungirizwa n'uwitwa Philippe Watrin nawe Himbara ntabwo avuga aho yavuye, ariko nawe agomba kuba Umwongereza. Hanyuma akavuga ati, iyo Rwanda Development Board kandi irimo nako akavuga ati RDB Rwanda Development Board, iriya yo hejuru yari Banque Rwandaise de Développement, iyi ni Rwanda Development Board itegekwa n'uwitwa Isaac Fisher uva muri Israel. Hanyuma akavuga ati, ibishinzwe energy, ukuvuga amashanyarazi n'ibindi bitegekwa n'uwitwa Ron Weiss nawe akaba ava muri Israel. Himbara rero aravuga ati, Kagame arimo aratanga igihugu rwose akigaba imirwi, ati kandi wagira ngo abanyarwanda ntabwo biga, ni ibintu by'agahomamunwa. Rero iki ni ikindi kimenyetso muri bimwe nababwiraga ko u Rwanda rwagurishijwe. Indi nkuru dusoma muri Kigali Today yo ku itariki ya 15 ukwezi kwa karindwi mu 2021 ni inkuru yanditswe na Simo Kamuzinzi ivuga ko mu Rwanda hashyizweho minisiteri ishinzwe ubumwe n'uburere mboneragihugu. Ibi ngibi ngira ngo mu cyumweru gishize cyose babivuzeho, ariko iyo minisiteri usanga ari iyi minisiteri izasimbura nyine ya komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge, ndetse isimbure n'iriya CNRG ya Bizimana. Ariko abantu ntabwo babyumva, kuko ubumwe n'ubwiyunge mu Rwanda bamaze iminsi bavuga ngo bwagiyeho ngo bwagezweho kuri za 90 hejuru ya 90%. Ukibaza iyi minisiteri y'ubumwe n'ubwiyunge ikije kumara, ubundi ahubwo bagombye kuyikuraho. Ariko ibi birebye nta n'ubumwe n'ubwiyunge buri mu Rwanda. None se nk'abira by'abanyeshuri nababwiye birako ko bishobora gutuma haba ubumwe n'ubwiyunge, kandi ubumwe n'ubwiyunge impamvu bitabaho ni iki? Impamvu bitabaho kubera politike nyine mbisha ziba mu Rwanda. Nk'abira by'abanyeshuri tubigarutseho, ni ukuvuga ko abanyeshuri bo mu Rwanda muri mu kigo
harimo ibice bibiri, harimo abana b'indobanure nyine bagenda bakajya muri cya kindi bita ALG, urugaga rw'abanyeshuri rwarokotse jenoside. Abo ngabo baba bafite aho bavugira, bakora amanama, bagaterana, bagafata imyanzuro, ndetse bakavuga n'abandi babangamiye. Ni bariya mwumva ngo basanze bavuze ngo ko Kagame yapfuye, nibo bumva ngo ashobora kuba afite uburozi bwo kuturoga. Ni ukubera ko u Rwanda rwashyizeho politike yo gutuma abantu urumva, kandi abo bana bari muri ALG, bari muri ALG babarihira amashuri, babarihira ibitabo, babarihira imyambaro, babarihira icyo barya, mbese baba bameze neza. Ariko kuri kumera neza rero bakaba bafite na ideology yo kwanga abandi banyeshuri badahuje na nyego, ni ukuvuga ubwoko rero mu Rwanda ngo ntibabivuga, ariko nibyo, kuko urumva ntawanteruye mvuze ko ALG irimo abana b'abatutsi gusa. Ni ukuvuga rero ko abandi basigaye nibo bumva bashakamo ayo mafuti yose, bakavuga bati twabasanganye uburozi, twasanze banditse ibintu bitari byo, twasanze ibiki. Ibyo rero urumva umwe n'ubwiyunge buri kure hagati y'abaturage. Naho ni kimwe, umuturage ubu ngubu umuntu yabivuga nabyo, umuturage ufite mituweli n'ufashwa na FARG. Abandi kubona mituweli rimwe na rimwe birabagora, ndetse basanga utayifite kandi bakagukubita cyangwa bagafata niyo bakayitwara. Ariko urumva umuturage udafite n'uruhare rwo kwishima, bamubwira ngo najye gushaka mituweli. Ubundi mituweli ni ngombwa kuko ituma bivuza, ariko ntagira gifasha, ntagira kirengera. Ni ukuvuga ko muri abo baturage nabo harimo abaturage bafashwe nk'ibyaha by'ingagi w'umugani w'umuhungu, hakaba n'abandi nyine barya bakimara babuze n'uko babigenza. Bamwe bapfira mu nzu kugira ngo igitifu atababona, akavuga ko bapfuye kubera ko nta mituweli bafite. Mbese ibintu biri mu Rwanda, urumva ibyo byonyine n'urugero ushobora gufata rubereka ko ubumwe n'ubwiyunge budashobora kubaho, bwabaho ubutitse. Cyane cyane ko abo ngabo bavuga ko bafashwa nabo baba bizeye. Iyo gutuza urutoki ni nk'ako kanya uragenda bakagukubita imyaka 19 bati twamusanga ngengabitekerezo. Ni ibintu rero bikomeye cyane, ngira ngo urubyiruko rugomba kubyumva ko ari ikintu gikomeye cyane, kimeze nka bombe izateranya abanyarwanda kari kera, kuko burya ni bya bindi ngo wirukanka umugabo ukiruka mu marugoye, kuko uravuga bakagufunga, ariko wenda bizagera umunsi umwe bavuga bati no gupfa no gupfa. Ngira ngo icyo kintu abategeka u Rwanda bagomba kujya bacyumva, kuko buriya yeguka abanyaga umuntu ukamukanyaga, ariko umuntu n'umuntu. Bya bindi rero nakomeje kubabwira nyine by'u Rwanda n'amahanga, usanga mbese uretse ku bariya abantu mu y'abanyamahanga bahaye gutegeka ibintu bikomeye mu Rwanda, umuntu ashobora no kuvuga na bya bindi bya za mpunzi bahora bazana. Muzi ko nabyo ni ikibazo cy'amafaranga kiba kirimo. Murabona n'ubundi muri inkuru ya Sylviose Uharara muri Kigali Today yo kuri 16 z'ukwezi kwa 7, aravuga ngo u Rwanda rwakiriye izindi mpunzi zivuye muri Libya. Muzi rero ko bazijyana mu Bugesera hari Gashora, ariko ziba ziherekejwe n'amafaranga atagira uko angana. Rega ibintu by'amafaranga u Rwanda bararugurishije, nta mafaranga, ariko n'amafaranga yande y'agatsiko gakikije uriya Perezida Kagame nibo barya rero, kandi koko barakize. Iyo urebye muri bariya bafande bakikije Kagame n'abandi bakeya barakize cyane, ariko bimwe bya mirenge. Ngizo rero impunzi nazo zindi zariyongereye, ni bya bindi hari umuntu ujya uvuga ngo turongeye turariye. Rero ni ukuvuga ko kagatsiko karongeye karariye. Murabona ko impunzi ngizo izo zageze muri Kigali barongeye barariye rero, kuko ziza ziherekejwe n'amafaranga atagira ingano. Maze rero reka ndekera aha, yari incamake muri aya makuru, ngira ngo nyanyuzemo hagati ngaho. Mwirirwe, mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.